Nyuma y'iminsi y'akaruhuko shampiyona y'umupira w'amaguru cyiciro cya mbere mu Rwanda igiye kongera kugaruka kuri uyu wa gatanu amakipe arongera gusubira mu kibuga hakinwa imikino yo kwishyura tugiye kurebera hamwe rero uko iki kiruhuko cyagenze ku makipe uko yitwaye muri iki gihe cy'ikiruhuko ese yabyaje umusaruro ikiruhuko yahawe mu buhe buryo ndetse nanabibutsa ko cyari igihe nanone cyo gusubira ku isoko ese amakipe yaba ku isoko ry'igura n'igurisha no kuvuga kongera amaraso mashya mu makipe yaba yaritwaye gute ariko kandi imikino iyo kwishyura iduteganyirije iki cyangwa se iduhishiye iki muri iki kiganiro rero tugiye gusesengura kuri iyi ngingo ndi kumwe na abagiye kudufasha gusesengura turi kumwe na Tony Eric ukurikiye imfura tugahikaze mu kiganiro murakoze cyane turi kumwe kandi na Byiringiro Oze Elvis nawe tugahikaze mu kiganiro deka nongere mbahe ikaze mwe mwese mukurikira igihe sports ndetse na igihe.com nk'ibisanzwe kwinjira mu busesenguzi nyirizina dutangira kuri Tony nakwibaza ngo ese iki kiruhuko cyatanzwe cyangwa se cyatanzwe nyuma yuko imikino ibanza ya shampiyona irangiye amakipe yakibyaje umusaruro cyangwa cyabaye imfabusa ugiye kureba uburyo amakipe yiteguye cyangwa se yabayeho muri iyi minsi igira hafi kuri 30 kuva imikino 15 ibanza irangiye mu kwezi kwa 12 hagati kugeza muri iki cyumweru ubona ko ntabwo ari amakipe yose yagize imyiteguro ikwiye mu mupira w'amaguru reka ko ahanini yashobora kwarajemo icyabiteye ari iminsi mikuru kuko urumva iyo bigeze ku minsi mikuru abanyarwanda ndetse n'abantu baturuka mu bihugu bitandukanye dukunda kugira umuco wo kwizihiza iyo minsi mikuru aho usanga n'amakipe atanga noneho cyakira uko navuga ngo kigaragara umuntu akaba uretse kuba byitwa ngo ni ikiruhuko cy'imikino aho ashobora gukomeza imyitozo ahubwo noneho kikaba ikiruhuko cyuzuye akava mu kazi n'imyitozo igahagarara akajya muri famiye ye utari wo mu Rwanda akajya iwabo mu gihugu cye kwizihiza iyo minsi mikuru ariko hari amakipe amwe muri yo ubona ko byibuze yakomeje gukora urugero nka APR iri muri Mapinduzi Cup hari amakipe ari gukina imikino ya gishuti wenda muri iki cyumweru kimwe cyangwa bibiri bya nyuma mbere yuko imikino igaruka nka za Polisi za Musanze ubona ko hari amakipe yakoze ibyo yakagombye kugakora ariko hari amakipe navuga ngo azagerageza kongera gukurira mu irushanwa imikino n'isukurwa Oze imikino ya gishuti yarakinwe Polisi yakinnye na Le Messager yo mu Burundi hari n'andi makipe hano mu Rwanda yagiye akina agahurayo hagati yayo uburyo amakipe yakoresheje iki kiruhuko cyane cyane ko yakoze imikino ya gishuti ni kihe cyizere bitanga ukurikije n'uburyo bitwaye navuga ko cyari ikiruhuko gicecetse niba nabivuna nabyita gutyo kuko urebye nk'ama ekipe yongeye kuvugwa ubona ko mudu y'amarushanwa agarutse muri iki cyumweru cya nyuma ugaho turavuga cyangwa se mu gihe mu gishize mu byumweru bibiri iki kimwe cya nyuma ubwo niho Ayisigari yakinnye na Musanze banganya ubusa ku busa akanyuramo yo Polisi na Le Messager waruvuze akanyuramo Musanze na Marine nazo zarakinnye hari yo Polisi na Muhazi nazo zakinnye umukino wa gishuti mukura na gasogi nazo zarakinnye urebye nizo ngizo ariko amakipe ya yandi yo mo hagati ubwo za Bugesera za kizose ziracecetse amagaju mbese arihishe ni wamenye ibintu birimo za Etoile de l'Est navuga ko ikindi byari n'umwanya wo kongeramo abakinnyi navuga ko ari umuco mu Rwanda bakunda cyane haba abatoza n'abafana muri rusange urabona ko ucecetse nubwo iminsi gihari isoko rigifunguye ariko burya biba byiza iyo uzanye umuntu kare mukitozanye mukagira igihe atari ukuza yitagwa muri kompetisiyo aza ahatana n'abandi kuko byo biragoranamo ariko urebye ubu ngubu
n'ikipe yagaragaye ku isoko cyane ni nka Rayon Sports yazanyemo abataka babiri ba Kamara ba Gomisi umunyezamu w'umunya Senegal nabwo yazanye haraba kongomani bavugaga ko bari mwigerageza ariko bitakunze niyo wabonaga isa nk'iri ku isoko cyane ariko ndi ubona cecetse ikindi wenda ku isoko turaza kureba uko ama equipe yitwaye ku isoko ndaza kugarukaho ndagira ngo tubanze turebe uburyo ama equipe yabyaje umusaruro Tony yaragarutse kuri APR FC iri muri Zanzibar gukina Mapinduzi Cup iyi Mapinduzi Cup APR irimo iraza kuyifasha iki muri champion ni igipimo cyiza na chairman ejo bundi yarabivuze ubwo bari bamaze gusezera ikipe ya Yanga kandi ni nibintu bigaragarira amaso kuba wabona akanya gato ukinyabya ugakina n'amakipe ari muri competition ya Afrika zikomeye amakipe yo we waragerageje bikanga ubwo turi kuvuga Yanga yakinye umukino wa nyuma Confederation mwaka ushize turi kuvuga Simba igarukereza kimwe cya kane ni nubwo atari ya makipe yabo ya mbere ariko burya ni ikintu cyiza cyane cyo guhura n'andi makipe niba waragiye gukurikirana na interview nyinshi za z'umutoza Thierry Froger yavugaga ko yahuye n'imbaraga zikomeye cyane ngo n'amakipe ari gukinisha imbaraga bisa nk'ibyagoye abasore be yavuga ko ari kwiyadapta gukinisha ama ubwenge bwinshi ni yizerere mu mbaraga cyane kuko yakandiyeho biranga ni igipimo cyiza rero cyo kudahura na yandi umenyereye abantu bashyashya klima idasanzwe y'ubushyuhe bwinshi cyane muri Zanzibar ibyo ngibyo nta gihe kiri muri bwongere ubisubiremo mu mikino ya Afrika nusubira nayo ruboneka nusubira nayo nzotanga nusubira nayo ba pavin nzira ni ibintu bizaba bisanzwe ni bwa bushyuhe bazaba barageze igihe cyo kubw'experiencinga cyangwa se go kubumenyeraho gakeya na makipe kandi mpuzamahanga akomeye ni imikino myiza cyane pe myiza pe navuga ko APR FC yagize imyiteguro myiza cyane niteze ko kizana yifasha cyane kuko bajya babyita gushyuha yizaba yashyushye azaba ari ukuzifatiraho gusa ntekereze ko ari ikintu izarishije cyane muri imikino yo kwishyura Tony APR yagize imyiteguro nkuko ozabigarutseho ishobora kuzayifasha muri iki gikombe yazamutse mu itsinda ifite amanota 4 kuri 12 ari ku 9 ane ku 9 ariko ikina n'amakipe akomeye muri Tanzania yakinye na Singida itsinda itsinda ibitego bitatu itsinda na ikina na Simba biranganya hanyuma itsinda Young Africans iyi myiteguro hari kiri buze kongeramo mu buryo APR yitwaraga muri championnat n'ubundi kwasoje championnat fazare iyoboye urutonde imikino nk'iyi ni myiza cyane nagufasha cyane nkuko ze yarabigarutseho wenda uretse ibyago byo kuba watakarizamo wakinnyi nkuko bagize imvune ya PAM ushobora kumara hafi ibyumweru bitandatu hanze urumva ngo bibaye igihombo wenda n'utuvune dutoya abarimo bamba wuma bagize ariko dushobora guhita dukira kurya ashobora gukina umukino ushobora gukira mu minsi nk'itatu cyangwa ingahe ariko ibi bigufasha kugira ngo aho kugira ngo wabakinnyi bawe baba bagiye mu biruhuko utazaho bariyo n'imyitozo batari kuyikora umukinnyi akaza yabyibushye umukinnyi akaza umutwe yatiteguye neza iyo ubashije noneho kumuha iminota ukamenya ngo uyu mukinnyi bitewe n'imikino amaze gukina ashobora kuba amaze kunanirwa reka muruhutse nzane iyo nguyo nibyo ugakinira ushanwa rimeze kuri ariko urifata nko kwitegura championnat ufite imbere cyangwa se nabwo ukagerageza kumanaginga cyangwa se gucunga abakinnyi bawe ku buryo batagira umunaniro nkeka ko biraza kubafasha kugira ngo nibagaruka muri championnat hahandi bashobora kwagiye guhura n'aya makipe twahereyeho ashobora kuba atarakina imikino ya gishuti aho ngaho hazamo ikinyuranyo ni n'ahandi umutoza byibuze ababonye imikino itari ku gitutu gikomeye yo kumenya ngo ndaza gukinisha kanaka gute kuri ba bakinnyi batabonaga umwanya uhagije wo gukina mu mikino mashanwa asanzwe cyangwa ari mu championnat hano mu Rwanda. Oze kandi kandi wenda kanyuma kuri APR navuga ko ni amahirwe kuri Thierry Froger muri Mapinduzi Cup yararimo yarari kugerageza abanya Cameroon bane yazanye byanze bikunze araba agomba gukuramo na Sanda Sule biravuga ko rwose yashimwe amasezerano agomba kuyahabwa agafakaza gufasha ikipe mu mukino wo kwishyura ubwo kandi urasangamo abandi bakinnyi nekereza ko
banga binjeme nawe noneho yaramwiyeretse kuko yaherukaga gukina ubwo naheruka gukina kuri piramide abantu bakagata ari kuri umuntu akeneye amahirwe ntekereza ko mapinduzi kapa ariyo gukonfirma niba urebye uburyo imipira imikino yikinnye uburyo imikino bayogeza n'abantu bose umukinnyi w'umukino man of the match abitwara wa fair play abitwara ntekereza ko hari ikintu mweretse abakinnyi nzotanga mweretse ko mu gihe uri buze usubukurira ku gikombe cy'amahoro yatomboye ma Kigali ni igihe cyiza cyo gukina mu gihe kapiteni Umbarenga ari mu bihano ntekereza ko yahumurije umutima we aramubwira ati ntange ndahari hari ibyo natanga hari abakinnyi nabo yagiye abona yarumarika kaho gataba abantu wamfasha muri ya minota 70 muri ya minota 40 ingahe nagenda noneho ngora rotation ku bakinnyi banje ku ikipe yange ya mbere nari nsanzwe nyinishanga Umbarenga nabo yazongera ku guhagarara umutima avuga ati biragenda bitundi nari kuri level nekereza ko ndayishimiye Deodene nzotanga hari cyamweretse binjeme nuko nguko nabandi Ramazani nabonye Yamini yakunda mu mikinire ye nawe yaragarutse yabonye ahantu ho kongera kuzamura fitness nyuma y'igihe kinini ari mu mvune urabona ko ni ibintu byiza cyane na avantage nyinshi cyane Froje akuye muri Zanzibar atufuye kuri APR birumvikana ni byiza kuba iri muri rarushanwa kuko birayifasha no gutuma abakinnyi barushaho kumenyerana cyane ko wabonaga ko Thierry Froje atarabona abakinnyi 11 bo kubanza mu kibuga 11 beza biwe n'ubu biracyagoranye wenda ariko biraza kumufasha tugarutse hano mu Rwanda uburyo amakipe yitwaye ku isoko ry'iguranigurisha wahoze utubwira muri Rayon Sport Rayon Sport ntabwo twayibonye mu mikino ya gishuti ariko ku isoko ry'iguranigurisha abakinnyi bamwe barinjira abandi barasohokaga Uko rubigarutseho nawozi yaranabigarutseho komoje kuri APR ku Banyakameroni bane yajyanye muri Zanzibar kugira ngo bagerageze muri Mapinduzi Cup harimo na Sule Isanda wigaragaje ugomba guhita unabona amasezerano nta gihindutse hari n'undi Munyakameroni bivuga ko yamaze no kugerayo nawe kugira ngo nawe barebe urwego rwe urumva ko amugani ni APR ibonye aho igerageza abakinnyi bayo kuri Lyon Sport nge navuga ko natunguwe no kubona nta mukino wa gishuti kinye muri uku kwezi kose kw'ikiruhuko kubusanzwe ni ikipe yateguraga imikino ya gishuti uretse no kugira ngo abakinnyi babo bamere neza cyangwa se yagerageye yabona umwanya wo kugeragerezamo abakinnyi nk'aba ngabo bari mwigeragezwa byanayifashaga no kubona mikoro nikabona mikoro uko niba wateguye imikino ya gishuti wenda ukaba ushaka kugutwara miliyoni 2 ariko abafana baza bagira ku kibuga bakagwa miliyoni 5 urumva ko hari miliyoni 3 babungutse bifasha nk'ikipe y'abafana nka Lyon Sport akenshi bitabonera mikoro igihe koko buriya muri Lyon Sport hajemo stabilite wenda ntabwo bikima bigisaba ko ikipe imara amezi abiri itarahemba ariko abakinnyi bahembwa batinze hari n'igihe noneho biba ngombwa ko bahembwa abakinnyi gusa abandi bakozi bagahembwa nyuma nibwo buzima Lyon Sport bibayemo n'ubwona bicecetse ariko ntabwo bivuze ko ikibazo cy'ubushobozi cyakemutse 100% kuryo umukinnyi ashobora kubona amafaranga yashakiye ukwezi kukirangira ahubwo arusije usanga hari nka ibyumweru bibiri nibwo buryo ibayeho rero nibyo twabonye ntabwo ari ikipe noneho yagize guhubuka mu gusinyisha abakinnyi abaje ubu ngubu baba Arsene Camara na Paul Gomez barutayizamu baje ubu ngubu babanje kubaha umwanya wo kugerageza nibyo ariko yagerageje hehe mu myitozo ari imyitozo itandukana n'umukino nkeka ko aho ngaho naho niho hazaza kubanza kureba ngo uyu mukinnyi araza kwitwara gute mu kibuga uyu munsi twabonye umunyezamu haje umunyezamu nawe ahawe amasezerano ari bwa kigeri Kigali aho ngaho nanone wibaza ngo nibyo wenda nta gutungurana kubaho ku munyezamu ariko nabyo wabyibazaho tubonye nanone ikipe ubwo twavuye kuri APR ya soje championnat iyoboye iri imbere ariko hari na polisi yarushaga amanota 2 mu mikino ibanza ni ikipe navuga ngo yari mu nziza zaranze imikino ibanza nyuma yo kujya kuri politiki y'abanyamahanga yari imaze imyaka 9 idakoresha yari ifite abakinnyi benshi wo hagati
rimwe ugasanga barifashishwa mu satirizi ifite abakinnyi basatira n'ubundi beza barimo banjigiye ifite ba Moses ariko noneho tubonye yongiyemo bita Peter Brevor uvuye muri Musanze nyeka ko ari ikipe noneho igiye kurushaho gutanga akazi ku makipe bihanganye uretse ko nanone nayo hari ikintu yirengagije iracyafite ikibazo mu bwugarizi bwayo haba mu mpande ntabwo ifite abakinnyi nabo ngo barakura cyane nibyo ifite ba Derek ifite ba Mark ba rutanga basa n'abamenyereye ariko no mu bwugarizi bwayo bwo hagati haracyarimo ikibazo nibyo niba atari ari niba atari Samuel biraza kugenda gute nkika ko nicyo ngicyo mashami yakabaye gitekerezaho nubwo wenda usanga kenshi amakipe agurwa no kuvuga ngo nari nsigaranye imyanya ingahe y'abakinnyi ngomba kongeramo usanga ko amakipe menshi yiyubatse muri uku kwezi naye amakipe afite amafaranga muri Mercat ishize mu meshi amakipe menshi yashoye amafaranga menshi ari yubaka none amwe anagura abakinnyi benshi kuryo asigaje imyanya mikeye muri uku kwa mbere amakipe ya makipe yongiye kwisanga noneho amwe afite amafaranga make andi asigaranye imyanya mike kongeramo abakinnyi naho ngaho ikibazo cyagoraniye usanga ariyo mpamvu amakipe menshi atagize avuga ku isoko muri uku kwezi oze turi kuvuga mu makipe ariko hari amakipe nka AS do Kigali ifite umutoza mushya kwabonye na numuzamu mushya kwabonye ekipe ya Kiyovu Sport iracecetse ariko irimo nibibazo byinshi byo urabihuza ute n'isoko ry'ama ekipe bihanganye nka Police yitwaye neza Rayon Sport maze kubona akijya yasinyishije abakinnyi batandukanye ariko kandi nayo yirukanye umutoza w'abanyezamu yaramusezereye izi ekipe nka Kiyovu Sport na AS do Kigali zo wavuga ko zitwaye gute muri iki gihe cy'ikibuga uvuye kuzo tuni yarakomujeho ubwo APR Police na Rayon Sport zigaragara ko ubu ngubu zirimo ahita hakurikiraho nyine muri mu cyiciro kindi ntakita nk'icya kabiri iyo AS Kigali na Kiyovu uyu mwaka ni Kiyovu irimo ibibazo byinshi cyane ndabyibuka ku myitozo rwose nari ndi itangira imyitozo yakozwe n'abakinnyi icumi harimo bane b'ikipe ya mbere abandi batandatu bari abo mu ikipe y'abana bo kuza gufasha abo bandi imyitozo ni ikipe ntekereza ko ni ukurwana n'ubuzima gusa niko nabyita ni ukurwana n'ubuzima ikareba ko sezo yarangira amahoro kumanuka byo wenda sinzi ko yagera aho ngaho kuko ifite ikipe nziza n'ubwo irimo ibibazo yasoje faze ari n'amanota 21 ntago ntabwo ari amanota make mu gihe APR ya mbere ifite 33 amanota 12 n'imikino 4 ntabwo abari menshi cyane ntago iri kure indi kipe niteze cyane ahubwo ni ikipe ya Kigali nikiriza ko igomba kuva ku mwanya wa 15 iriho n'amanota 15 ikaba yakicuma yegera imbere umu prezida we ubu nka AS Kigali bita prezida w'icyubahiro Shema Fabrice yaragarutse baragaruka burya ngo iyo kize baraza ni ko umunyarwanda yavuze ba madame Lise baragarutse mbese abantu baragaruka pe bagiye gusoza fazare rwose bahari basezere tensere muri mu ijonjora ry'ibanze ry'igikombe cy'amahoro abantu pe bahari benshi kabisa ubona utazaho bavuye ubwo nyine kwa gukira baza Fabrice yaraje anateguza ragati rwose mwitege AS Kigali nshya mu mikino ya returu ariko by'umwihariko ngo mu gikombe cy'amahoro bo bita icyabo nacyo kirahari batomboye imikipe ya APR bagomba guhuramo rwose ni vuba n'ejo bundi ni ikipe ya AS Kigali nge iri mu ikipe niteze cyane muri returu kubera ko n'impinduramatwara cyangwa se n'ubuyobozi bushya haba mu buyobozi buragarutse abakinnyi ntago ari ikipe mbi y'abakinnyi babi cyane yagakwiye kuba iri mu myanya mu makipe amanuka yagakwiye kuba wendira aho ngaho mu hagati kongeraho motivation babonye kongeraho umutoza gibukasa ntekereza ko nawe ari amahirwe yongiye kubona yo kuza gukonfirima mu Rwanda uko mbitekereza kuko muri Gasogi si ikipe yari gupimiraho cyane wenda yagezemo sixemo nkeya igikuza muri Rayon Sport igihe gitoya asa nk'uhavuye ubu ngubu baragarutse ni ukureba gibukasa agaruka nk'iki kongeramo umunyezamu Adolphe ntekereza ko aribe baguze ariko ubuyobozi nabwo bwatangazaga ko hari abandi bakinnyi wenda buzongeramo bakeya cyane cyane ku busatirizi kuko
muri match ya Gishuti nubundi bakinnye na Musanze bakanganya ubusa ku busa Gibukasa yavuze ko yaje asanga ikintu ari gukoraho cyane ari ubusatirizi kuko ngo yasanze ari ikipe barirwa igitego kimwe ku mukino urumva ni bike igitego kimwe n'ahantu cyakugeza yavuze ko ari ikintu agomba gukoraho cyane byanze bikunze agomba no kongeramo imbaraga mu busatirizi bwe ni ikipe yindi niteze ikindi niteze en general muri returu na amakipe agomba gusubira mu myanya yayo ubwo ndavuga nka Musanze ni ikipe yatunguranye muri mu mikino ibanza isoza ku myanya myiza iratsinda cyane ikibuga cyayo cyayifashaga ni himikino myinshi yayikiniye ubu ngubu imikino myinshi izasohoka izakinira hanze ikindi gikomeye cyane yatakaje ibitego Mary Biteri wawe yaramutakaje ibitego 8 Peter Bevor ukurikira Mbaoma mu kumutakaza byumvikana ko yatanze ibitego nundi waza yaba ari mushya azafata igihe cyo kumenyera azafata igihe cyo kwiadaputa n'abaturutse hanze cyo kumenyera igihugu championat n'ibiki byose ibyo byose ni ibintu agomba guhuriraho ubwo rero nekereza ko ari cyo kintu andi makipe nawe nk'amagaju yagerageje kwitwara neza nayo ibintu nekereza ko bigiye gusobanuka makipe agasubira mu myanya yayo Tony aravuze ati ama ekipa agasubira mu myanya yayo ubwo arashaka kuvuga Musanze ku mwanya wa gatatu kwishobora kuzasubira hirye ngiyo ariko twabonye ama ekipe yafashwa n'uturere muri mu mikino ya mbere ya fazari yabajije kwitwara neza nk'amagaju atanga n'akazi gakomeye nubwo bishobora kuza kurangira wenda cyangwa kibazo cy'amikoro kijemo twitege iki mu mikino yo kwishyura nabaye nk'ugikomozaho mvuga ngo amakipe menshi yashuye amafaranga menshi mu kugura mu mpeshyi asa nayifashe cyangwa se naguwe kuza kubona ayo ashora ku isoko muri uku kwezi kwa mbere ni nacyo kigiye kuba mu mikino yo kwishyura nkeka ko wena misemi nkomereza ku cyozi yaravuze ntabwo mbona Musanze isoza imbere ya Rayon Sports iri imbere uyu munsi Musanze ni ya gatatu Rayon Sports ni ya kane ntabwo mbona bikomeza gutyo kuko uretse no kuba yaratakaje Peter Gabriel uretse kuba igiye gusohoka ni ikipe ifashwa na karere iyo bigeze ahagana muri imikino usanga ya mafaranga yihutaga mu itangira rya shampiyona bamwe basa n'abatangira kwifata mu kuyarekura ndavuga ba bacuruzi bari mu makipe ya mafaranga y'iturere cyangwa umujyi nabwo usanga kugira ngo bayarekure kuyatanga bisa naho bitinda cyangwa bigorana bigatuma umusaruro wa ekipe ugenda usubira inyuma ama ekipe y'iturere ku myanya arimo biraza kugorana ni hahandi na ya magaje twabonye akina neza mu mikino ibanza biraza kuyagira ingaruka atari ukwenda ashobora kuya atari kiri kwitoreza kuri stade ya Huye kimwe na Mukura kubera ko ubwatsi buri kubungabungwa ariko uko byagenda kose hari ikintu kiza kuza kubamo n'ahandi tuza gutangira kwemeza ko Etoile de l'Est ishobora gusubira mu cyiciro cya kabiri tukabona amakipe nka za Bugesera biraba ngombwa ko hitabazwa ingengo y'imari yihariye cyangwa sidasanzwe bitandukanye n'ibyari byateganyijwe kugira ngo amakipe yongere byibuze asabe bimwe cyangwa se arwanire kuguma mu cyiciro cya mbere ntekereza ko muri imikino yo kwishyura tuzabona shampiyona ikomeye ariko nanone irimo ibibazo bya mikoro bitandukanye byinshi ugereranyije nibyayiranze imikino ibanza kuko mu mikino ibanza nkeka ko amakipe twabonye cyane ni Kiyovu Sport ni AS Kigali Kiyovu Sport si nyibona ivamo ariko AS Kigali bishobora gusa nibikemutse ariko akagira nandi makipe yiganje mayo turere yiyongeramo ikindi noneho no kureba APR iraza gukomeza imikino 18 je n'imikino 15 iraza kuyongeraho ingahe kugira ngo ikomeze kuba ikipe itaratsindwa ikindi ni ukureba ngo ya makipe ni APR ni Police ni Rayon Sport ese Rayon Sport yakwemera kuguma muri ya myanya ine cyangwa se wenda iraza kugenda yegere APR nabyo ni ukuza kubireba ku makipe yo hagati n'inyumaho nkeka ko bizagenda bigaragazwa n'iminsi biragoye ko wavuga ngo ugiye kubira mu mikino itanu ya mbere ahubwo akenshi byisobanura mu mikino itanu ya nyuma bijyanye na ya mikoro bijyanye n'umubare w'abakinnyi kuko agiye kuza kwengeramo igikombe cy'amahoro urumva iyo amarushanwa abaye menshi
ikipe idafite umubare munini w'abakinnyi, ikipe idafite abakinnyi bari ku rwego rumwe, aho ngaho rimwe irasigara. Ahe ma ekipe ubona ahabwa amahirwe ku gikombe. Uyu munsi wavuga uti nubwo AS Kigali iri ku mwanya wa 15 ariko ndayibona muri kuruse y'igikombe cyangwa se ndabona yaravuye muri kuruse y'igikombe wende sigaje mu gushaka uburyo kino noneho yava mu myaka. Urareba ugasanga hafi imyaka igiye kuba 30 ari amakipe abiri abigabana. Ndi kubona ekipe ya APR n'ubundi birumvikana igomba kuba igomba guhabwa amahirwe mu kanya tugarutse imyiteguro myiza yagize wenda muri aka karuhuko ko kwitegura igice cya kabiri cya shampiyona ubwo kongeraho n'ubungu birayoboye se ekipe buri igipfa gutakaza cyane iyo yo ni ya mbere yo guhabwa amahirwe indi birumvikana ni Rayon Sports kongeraho kubimaze imyaka ntekereza ko Jean Fidèle nawe ari gushaka gusoza wenda manda ye hari icyo ahayongeye guhereza igikombe abafana b'ikipe ya Rayon Sports ubona vuga icya shampiyona kuko icy'amahoro umwaka ushize yarakibahaye nayo akaba ari ikipe nayo ihabwa amahirwe aho ngaho nizo mpabwa amahirwe ahubwo indi nka polisi yo ahubwo niyo izagena ugitwara ubwo ni bimwe dukunda kuvuga ati izakubagana niyo kipe ndi sinyihaye igikombe yo biracyagoye ko yagitwara ahubwo yo ndi kubona byibuze ya ahubwo izatanga akazi cyangwa se ikaba yakubaganira izo ngizo ebyiri nayo iri aho hafi shobora kuba wenda burya nk'iya kabiri cyangwa se ikaba yabi ya gatatu Tony polisi kuki buri gihe uri fatwa nk'insina mu fiyo to igikombe wazaravuga ati ntabwo nari hamahirwe ku gikombe ariko munsi ni ya kabiri ndetse turi kubona iri kwiyubaka kandi yari inafite n'imwe mu makipe yagaragaje imikino myiza mu mikino ibanza uko amanota atandatu hari ijambo abantu bate gukoresha ngo kanakuzi gutwara igikombe burya iyo byumvise hari ababyumva akabiha agaciro n'ababyumva bakavuga ngo Leicester yaragitwaye kandi hari ikipe itari imaze uyu mwanya muri Premier League iraza yagitwara nibyo na Traco yaraje iragitwara ica hagati ya APR na Rayon Sports yagitwara n'ujya kureba niyo kipe ishobora kuba yarabikoze muri iyi myaka nka 20 hagati ya APR na Rayon Sports gatwara igikombe cya shampiyona ariko ntabwo ariko buri gihe bishoboka nibyo polisi ishobora gukora navuga ngo amakipe yose navuga ayari imbere wenda dufashe nk'atanu ya mbere yitonde ku ikipe bita polisi twabonye ko uretse kuba ari ikipe ikomeye mu mpande nyinshi nk'uko bigaragaje mu mikino ibanza kuko kinyuranye cy'amanota abiri hagati yayo na APR ntabwo ari amanota menshi nta n'ubwo ari mu mukino umwe ariko yongeyemo ibitego yongeyemo ibitego bya Peter Gabriel ushobora kuza gukora ikinyuranyo noneho akayiha imbaraga zidasanzwe ntabwo ari ikipe imenyereye gutwara shampiyona haba ku mutoza haba ku bakinnyi benshi ifite ariko ifitemo amazina akomeye azi ko iyo shampiyona itwarwa turabona mu ba Muhajiri turabona ba Rutanga n'abakinnyi b'Abarundi bafite maturite birumvikana ko n'abakinnyi bakuru bashobora kugira icyo bakora bakagira icyo bagena mu gutwara shampiyona ariko nanone nkaza kugarukira woze kuki yavuze ngo iyi kipe ahubwo ishobora kuzifasha kuyitwara kuko amanota atandatu ifite hagati ya APR na Rayon Sports ku mikino izayahuza niyo azagena ngo ni atatu amanota atatu hagati ya polisi na APR amanota atatu ya polisi na Rayon Sports niyo mbona amafurashi atatu akomeye ashobora kuza kugena aho igikombe kijya ayo manota atandatu kuko polisi iramutse itsinze ya APR igatsinda na Rayon Sports urumva Rayon Sports yabisigaye mu manota cyane hagati yayo na APR APR yabisigaye kuko polisi yahita ijya imbere mu gihe indi mikino yose ayo makipe yombi yakwitwara yose yakwitwara neza nubwo bidashoboka ntabwo ari shampiyona amakipe atatu ni shampiyona amakipe 16 ariko nanone burya ucungana n'uwo munganya imbaraga kuruta abandi bose nubwo amanota yose abangana ariko burya nge ntabwo ariko mbyemera iyo utsinzwe umukino n'ikipe muhanganye utakaje amanota 6 gute
utakaje amanota 3 wagombaga kubona ikipe muhanganye iba yungutse 3 nukuvuga ngo niba mwembe mwari kuri 0 umwe agiye hejuru 3 undamanutse 3 harimo ikinyuranyo cya 6 ku muntu wizi imibare ahita byumva imwe iri kuri guteranya 3 indi kuri gukuramo 3 intervali iba kuri 6 kereka wenda tubaze kubitego ubwo byaba bimeze bite wenda muri abako kandi kugira ngo mbikubarire byumve neza twari tuvuze wenda reka dufate kuri polisi na Lyon Sport reka dufate polisi na APR za mbere polisi uhiye na APR polisi itsinze APR polisi nibitsinze APR irayigi imbere inota rimwe APR itakaje 3 nibyo mu mibare uraza kubona ko itakaje 3 gusa ariko impamvu ibiraza kuba ari 6 nuko kugira ngo APR yongere kujya imbere ya polisi bisaba umukino w'inyongera kandi nta wifite imikino isigaje irangana n'iya polisi ni hahandi cyakinyuranyo kizagumamo kikabagira icyo gishobora gukora ikinyuranyo n'ubundi rusange champion ikarangira polisi iri imbere naho ngaho ya manota 6 byitwa ko yabazwe kuko cyakinyuranyo cyagiyemo gisaba undi mukino wihariye kandi nta uhari mwembe mu wa mukinganya imikino kandi muri ikipe ziri inyuma ziba ziri kugusatira cyane yego nuko dusoje ubwo uwiteguye neza ni uzegukana igikombe hagati ya amaequipe ahabwa amahirwe ariko kandi turabifuriza insinzi